Kaze ndebe ikiganiro hano live, noneho bari gutokinga. Tangire. Yes, reka rero tugusuhuze cyane, wowe utubwire uko wakiriye kuba ikipe ya Rayon Sport wari umuyobozi wayo amaze kwigizwa ku ruhande. Banza utubwire amazina yawe. Nk'uko bisanzwe nitwa Boringo Sankara, ariko nta kiganiro buri gihe natangira kijyanye na Rayon Sport nabanje kuririmba agace gatoya k'indirimbo yubahiriza Rayon Sport, nk'uko abarero twabigize umuco. Rayon ni wowe dukunda, nta yindi kipe yamba ku mutima. Rayon, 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 horana Imana ubutwari n'intsinzi. Oh, Rayon, Rayon. Ibi byishimo ni iby'iki mu by'ukuri? Niki kibashimishije? Ibi ngibi urebye ukuntu biba bimeze, ntabwo wareka kwishima. Uwumvishije inkuru nziza iturutse hano muri Arena, muri Kigali Arena, ukumva inkuru nziza, perezida w'igihugu aravuga ati: "Ndaje Banyenyanza namwe bare siporo", akongeraho ati: "Ndaje mbikemure". Minisiteri y'umuco na siporo, nubwo itakiri ubu ngubu isigaye yitwa minisitiri wa siporo, akabivugaho akabikemura neza. Ubu ngubu nawe uri umunyarwanda aho uri wakwishima. Nk'ubu ngubu, ubu twebwe impamvu mudusanze hano ni uko twishimye kandi twishimiye ikintu twumvishije mu kanya gatoya. Ubundi baravuga ngo bomu yaripuka, babwire Imana. Bo nkaba nitwa Boringo Sankara, igikaka igikanu cy'imfizi, intare zibona zigahunga ibikona bigakwira imishwaro. Nkaba ngira ngo mbamenyeshe ko twari tumaze iminsi dufite ikibazo cya korona ari rusange mu isi yose, ariko korona twari twariteye nk'abariyo, ndabona igisubizo cyabonetse. Nta handi rero twagikuye muri minisiteri, tugikura muri RGB, tugikura muri FERWAFA. Aho hose rero bigendeye ku buyobozi bwiza bw'igihugu dufite n'uburyo umusaza yumvisha agahinda k'abareyo, ni ukuri ikinyoma kigiye ahagaragara, kiratangajwe, kigiye ku ruhande. Bityo rero twebwe nk'abareyo ntitwashakaga kumva ko twahora dufite agahinda n'ipfunwe ryo kumva ko twitwa abare kubera Sadati. Sinatinya kumuvuga ko ni umuyobozi w'ikinyoma, yaraje atwihishamo. Nge ku buryo na n'isasi rero nabona umwanya wo kumva ko Sadati yavuyeho, ahubwo ngenda nageza ikirego mu nzego zibishinzwe, kuko Sadati yababaje abareyo cyane, ababaza abasaza, ababaza abana, ababaza ababyeyi. Ni ukuri ndababwiye ngo ngiye nka Boringo ndarisubiramo, nimara guhuguka neza nkatuza, Sadati ndamujyana mu buyobozi, kuko ntabwo bigarukira aha ngaha. Hanyuma tubwire ukuntu umenye ino nkuru, ukuntu uhise uzabigenza bite? Bo itangazamakuru ryabaye ryiza mu gihugu, kandi turashimira na leta yemereye itangazamakuru kugira ngo rikore. Mu by'ukuri njye nari ndi ahantu ndimo ndasudira, niko kazi kanjye. Ngiye kumva numva inkuru nziza ya yindi nagereranya nk'ababyeyi banjye bumvishe bambyaye ndi umuhungu, ndi imfura yabo. Numva inkuru nziza iturutse hano muri Arena y'igihugu, stade nziza cyane y'icyitegererezo dufite hano mu Rwanda. Ni ukuri nanababwije ukuri, uretse kubona rino kote nkuyemo isogisi wareba ikirenge cyanjye ukuntu kimeze, ntabwo niteye kubwo gukaraba. Numvishe ko kuba nambaye burebura ari bwo butwari bwo kumva ko aho ndabamagaze hose ndabashikamye, kandi ndabashimira namwe banyamakuru mwazindutse, ibyo mutubaza turabibasubiramo. Tubwire nk'ibintu bitanu bikushimishije cyane kuba Saida atavuye. Tubwire nk'ibintu bitanu yakoze ku buryo byakubabazaga umutima. Oh, mbo merci, urakoze kumbaza. Ibyo ni ibintu bizwi n'abana bato barabizi. Ndashimira Sadati stade nziza cyane yatweretse kuri hariya i Nyamirambo. Ndashimira Sadati inda nini yagize yo kugira ngo fan club Match Generation ye kudafasha Sarupongo nk'umukinnyi watwitangiye, murabizi ubwo yamukuraga ku rutonde rw'abakinnyi bagomba gufashwa. Ndashimira Sadati kuba yarashyize abakinnyi bacu hanze bakagaragara nabi. Ndashimira Sadati muri komisiyo yari yarahawe cyangwa se yari yaroherejwemo yo gufata abakinnyi beza ngenderwaho akabagurisha, agafata ba Yannick akabatanga, akamenesha ba Rutanga, akamenesha ba Radu, yarangiza akavuga ngo agiye kuzana Rayon Sport ngo ijya itahiganwa, ahubwo arashaka kubaka Rayon Sport. Nyamara twe ntabwo twari tuzi ibiri inyuma mu mutima we, icyo yishakiraga ni inyungu ze bwite, ntabwo yarebaga inyungu z'abariyo rusange. Sadati ibyo ndabimushimira n'igishushanyo mbonera cye rwose yarakitweretse, turishima i Nyamirambo. Ibyo yaduhaye ni byinshi, niyigendere, ibyo nibyo mushimira. Uko icyo mugayira ikibazo si bisi. Ubundi Sadati ndagira ngo mbwire. N'abare bose barahangaha, ngiye Boringo nta kazi ngira gakomeye, ariko ubu ngubu nemeye isa n'isa kuvuga ngo dukore fundraising, ndashyiraho 20 000 zanjye bapfa Ahubwo kunyereka nibashaka konti, bashyiraho na konti, ariko hari na barebe ya mafaranga za MK card ziwe, akajya kurega za Skol, akarega abandi bafatanyabikorwa, yiyibagije ko nawe yaje nk'umufatanyabikorwa, ibyo akabikingira ikibaba. Ibyo byose byarimo uburyarya no kugira ngo yikore business acuruze. Ariko Imana ibonye ko Rayon Sport atari iyo gucururizwamo, cyangwa se ngo Sadate ayizamukiremo mu bwo ku nyungu ze bwite. Hanyuma reka n'uriya tubwire nawe uko abyakiriye. Sadate nta cyiza na kimwe umwibukaho? Murakoze cyane. Banyita Nkunda Mace w'Ikirinda wa Kirindinyo. Njyeweho yarangeze habi, yirirwaga nteza abantu bakoresha imbuga nkoranyambaga baziyitirira, birirwa banuka ngo turi mu ishyamba, ngo turi mu ki. Ubu ngubu Imana, ubundi Imana ikwicazanya n'ibikomangoma. Urumva buriya umuntu natareba inyungu z'abantu benshi akareba inyungu ze, icyo gihe ntabwo aba areba Uwiteka uko yaremye abantu, akavuga ati: "Mwese mubeho neza kandi mwishime." Ubu ibi byishimo twari twarabuze, kuba ubona twuzuye aha ngaha ni uko ari uko twishimye. Ubu ntabwo wayoberwa, ntabwo wafata umuntu ngo umwite igisambo, ahubwo ari we gisambo. Ubu ni gute wakwibagirwa ibyishimo twagize, ikipe ikajya mu matsinda, ikipe ikajya muri 1/4, imihanda yose muzabaze n'abamotari, ababyeyi bagafata iry'iburyo, ukareba ibintu abantu bakoze ukabitesha agaciro, ukavuga ngo ibiki n'ibiki? Turababaye. Reka nongere mbikubwire, ikipe ubu si ikipe, wayimanura ukayishyira mu cyiciro cya kabiri, Rayon Sport itariho, ubundi ubwo umupira wakinwa gute? Yego. Vugisha ukuri. Nawe ndakubajije, uri umunyamakuru, ubaho ikipe yarigeze ntiwuhareba? Ubu se nta maso mugira? Ubu se nitureba? Hanyuma reka dusabe abantu muri aha ngaha, turi mu cyorezo cya korona, mukwiye kukirinda, muhane intera. Muhana intera. Mbere ko dukomeza, muhane intera, mubanze muhane intera. Hatagira unyanduza. Shyiramo metero. Twagiye. Buri wese ashyiremo metero. Ewana. Bitabaye ibyo turarekera aho ngaho, kandi dushaka kubigaragaza nta metero irimo aho. Birababaje, birababaje, birababaje rwose. N'akametero rwose, dushyiramo akametero mu by'ukuri. Ariko ndakumva neza. Ni ukuvuga ngo njyewe nanjye ubwanjye mpagaze aha ngaha, umutima wendaga guturika. Urumva umuntu yendaga guturika. Ibaza aho umubyeyi ajya kwa muganga ari kubigisa, akavuga ati: "Ariko Imana izamfashe nzaruhuke mbone umwana wanjye, mbona Sadate atakiriho." Ukibaza umuntu, ukibaza se ubu koko imitima y'Abanyarwanda ntigaragara? Njyewe ndashimira Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, urumva, nkashimira na Minisitiri na RGB, niba koko babishyize ku murongo bati uyu muntu azengereza Abanyarwanda. Ubundi ni gute umuntu aba aruta korona, abantu akaruta korona episode? Urumva atari ikibazo koko? Ni ikibazo gikomeye. Reka twakire n'undi muntu ufite ikarita ya Rayon Sport. Njyewe ndakubwiza ukuri, urumva ubu ngubu agahinda ubu ngubu kose karashize. Ubajije aba bantu bose, urebe ukuntu tungana, urumva turababajije cyane, urumva byumve cyane abantu bose. Umumotari, gira hino nawe utubwire. Ibyo ibintu byose umuntu avuze yavuga byinshi, umuntu avuze yavuga byinshi, ariko Imana ishimwe rwose. Muhane intera. Wowe witwa nde motari? Wowe witwa nde? Nitwa Munyaneza Onesiforo bakunda kwita Koroneri, ndi umufana wa Rayon Sport ukomeye kuva navuka. Nitwa Munyaneza Onesiforo bakunda kwita Koroneri, ndi umufana wa Rayon Sport kuva navuka, ariko nibwo bwa mbere mbonye perezida w'icyorezo uyoboye Rayon Sport, kuko twebwe turatsindwa tukaburara, tugatsindwa tukarara turira. Imishinga tugejeho twarayime, amafaranga namushyize kuri iyi karita nzanyereza mwakumirwa. None reba ahantu yarageje ikipe, arimo aratubwira ngo dufite imishinga myiza, kandi arashaka kutujyana mu cyiciro cya kabiri, kimwe cya nyuma. Nta buyobozi bwa Sadate twari dugikeneye, kubera ko umuntu urimo uravuga ngo twatanze ruswa mu basifuzi, ngo dutanga ruswa hehe, akavuga ngo abayobozi bayo ngo bakorana n'imitwe y'iterabwoba yo hanze. Okay, murakoze. Uyu nguyu avugira Saidi. Reka tubashimire. Urakoze cyane, gusa turishimye. Reka tubashimire, murakoze cyane.